ngusuze kandi nifurize ibihe byiza aho herereye hose Asia Australia burayi ndetse n'ahandi hose mwumva ururimi rw'ikinyarwanda reka ngwikaze niba wumva utamerewe neza nihanganije nejo bundi nawe ubuzima buzabumeze neza umunsi niba byanze ku mpamvu nawe utagize mu ruhari ya komeza ukore cyane Imana izaha umugisha imirimo y'amaboko yawe umunsi kuri kamera twabanye n'umusore mutoyi nyiri kampani nyiri byose ariko man nanjye mora nifuza ngo Imana izangire CEO w'ikintu runaka MD ubu ngubu uri CEO w'ubuzima bwawe urumva se bihagije yego nawe uri CEO w'ubuzima bwawe ariko uri CEO w'abandi bantu urumva ni ibintu by'agaciro okay sha nabyo nyine nuko bishimira imana ko ntago wavuga yuko nyine aba ari ibintu biba byoroshye hari levi imwe imana iba yaragukuye ikagushyira ku yindi ko nanjye nako CEO mba numva nyine nabimerita neza arumva ari by'undi muntu ariko ubwo imitwe ubutekerereza aba ari imitwe irenga nka mirongo ingahe ugomba we gutekereza kugira ngo abo bantu barye n'ababashamitseho ku buryo yuko zikosa rimwe baraburara kuko nyine baba barya kubera ko watekereje waratekereza bagakoresha imbaraga zabo ni ba mani power aya ntabwo ari ba mani power reka abantu bose ni ba mani power reka ko mani power ntabwo ari ukwikorera gutya ngo hafi wapi kuko n'imbaraga z'ubwonko nazo buriya ziba nyinshi cyane yes uyu munsi rero murabona kuri kamera turi kumwe n'umusore mutoya ntaza kuza kuvuga ngo ni umusore akavuga ngo wankuyeho grade yanjye ndi umupapa cyangwa mfite fiance ibintu ndi kuvuga ni ukuri kandi birashoboka yego turaza kuza gutangira ubundi tumenya ese uri muntu ki umuntu turi kubona hano kuri kamera umuntu dukorana mu kazi ka buri munsi umuntu wizera ugaha amafaranga akagukorera ibyo agukorera ese ubundi afitiye background muri rusange yes okay ubundi John B engineer aka sofa maker senior woodster no okay muze kuba icyamamare ntigeze kujyana baravuga bati ntari kuzikora icyamamare ukaba ntabyo uzi nasanze banzida hano hantu burya ntabwo wabahoroshya ariko njye wundi mugeze kumbona nagize gute nigeze kubonaga ko ntakintu ibinyabiziga byaraciye kerekana ariko kerekana tagashyira kuri kamera bayo tagashyira niwe kamenga koreho njyewe ugakoreho gusa ariko mwuka ariko ndakifuza mani ndakifuza tu ariko nyine nakodesheje tu aya nta kibazo ubundi iyo umuntu ari kuri revo yo gukodesha akangaka agahuma nta kibazo ntabwo naza kubwira abanyarwanda abakiriya banjye banyizera abantu ngo nze kuza ngera n'akavumbi kanjeho gatari kubindi nzakagura muri make bama nabura naduke nzagura twakodesha ntabwo naba mbasuzuguye bayira ni keza mani imana ishimwe kabisa hanyuma uwo Bizimana Jean Baptiste ubundi ni muntu ki muri rusange Bizimana Jean Baptiste sibyo ya ni ingaragu ariko itigaragura mu byaha yakiriye Kristo umwami n'umukiza yes nako yemera imana muri rusange njye nemera imana muri rusange kandi urabona abasore muri iyi minsi sibyo biba bigoye kuvuga ngo umuntu ngo usange umwana umusore arasenga sibyo kubera ibishuko biriho pe birenze kwemera niba turugijyamo se cyane nsenga niba turi cyane makubwire se haba umugisha watari njye buri gitondo yumvuye muri nibatiro umwe muri mwe bwanyohereza amafaranga Bizimana Jean Baptiste ubundi ni muntu ki muri rusange kugira tuze kuza kwihuta tugere ku bibazo by'umunsi cyangwa ku bibazo abantu bashaka kukubaza kandi twibutsa umuntu wese ukurikira runo rubuga cyangwa ino YouTube channel Rwanda Design Solution ajya adropinga muri comment ashyiremo icyo ashaka kubaza hariho na nimero ushobora guhamagara Bizimana kumuhamagara kumubaza ngo
intebe igura ngaho ibyonyine ari byo byonyine ugiye kumubaza gibimubaza nurushake bwawe sireka niba ikibazo ni kayinusha kuzamubaza ibyo ushaka nusha kuzamubwira ngo amakuru yawe yes Bizimana Jean Baptiste tureza kwihuta Yeah, Bizimana Jean Baptiste ni CEO wa company yitwa Rwanda Design Solution Limited. Ureba Tonyo Limited ndababara akaba karatuvunye. Urumva? Dukora ibikoresho byo mu ngo, ibikoresho bitandukanye. By'umwihariko ibikoresho bijyanye na furniture na interior design. Turebe ama garderobe, turebe ibitanda turebe intebe zo mu rugo cyane cyane ubundi Rwanda Design Solution bisa naho ari ihuriro ry'abatekinisiye cyangwa se abantu baba bakora ibintu bishyize hamwe bamaze kwishyira hamwe bayoborwa nawe bayobowe nanjye ariko ya nagaruka rimba rusha ubwenge nuko ari njye warufitiye iyo mpano n'iyo nema yo kugira ngo abari njye bahagarira njye nza mbavugire kugira ngo muduhereze noneho muduhereze icyizere cyanyu tubakorere bira bikoresho bidasanzwe muba mubona ikintu runaka n'hose wakibonye muri iki gihugu cyangwa kuri ubutaka bw'u Rwanda kandi turanizewe kandi hantu ushobora kugikura cyangwa se ngo ugikure gisobanutse nk'uko wakabitekereje atari muri Rwanda Design Solution Limited yego muri Rwanda Design Solution bababwiye ibyo bakora ese ubundi muyikora mu wihe metode ibyo bintu mubikora murabikora mukabigurisha cyangwa mubikorera abantu aba bahaye komande cyangwa mu bikora abantu mukabiba kubona no kuvuga ngo ntago okay twebwe nkubwo umaze tuvuge wende intebe zawe zirashaje sebyo ubufite amahitamo abiri ubushobora kuza ukagura intebe nshyashya cyangwa ugakoresha intebe nshyashya twebwe nyine ntago tuzicuruza turi abantu bazikora kuko ntago abantu bacuruza ikintu biba bisobanuye ko nabo bagikora twebwe none turi abantu bagikora oya ntaga ariko no urumva gusa hariho amafaranga runaka ubona yuko usevinze yuguri iwacu kuruta ko yuguriye ku iduka kuko nubundi nuvuga ngo bari yaba ku iduka baba baranguye iwacu sibyo bakajya kubitereka imisoro yine yabo ku giti cyabo yongeraho ndetse na transport urumva byo twebwe nago twibwe product isori iwacu gusa ntago yasora kabiri urumva rero niyo mpamvu amafaranga iwacu abari make abari ku kiranguzo kuruta uko wagurira bahantu runaka aho babicuruza ntago ari ku buntu ahubwo nuko ari ku mafaranga makeya urumva nk'intebe cyangwa ikindi kintu icyo ari cyo cyose ushaka muri ibi bikoresho byo mu rugo urugero nyine nari narutanze hejuru nkanya ibitanda ameza ibintu bikoze mu mbaho n'ibindi byose ubona byambaye imyenda ariko cyane cyane twibande kuri bya bintu ubona bidasanzwe biri wenyine ukibona ukavuga ati iki kintu nagikura hehe iwacu niho hantu nyine ukibona kandi ku gihe tuba dufite nyine wenda okay biraka tugenda ku murongo gutyo gutyo kazi tukagira na kontra ukadusigira amafaranga amashyi ya avance tukagukorera tukamara kugukorera then ibikoresho byawe ukabitwara ukaduhereza yasigaye kandi dukorera mu gihugu hose turi no gupanga no gukorera hanze biramutse bishobotse i Burundi nibo bakomeje kutubwira ko badushaka cyane cyangwa se bakunze product zacu biramutse bikunze naho tuzashyira ishami ariko hano mu Rwanda hose dufite abakiriya b'i Rubavu mbonero no kubasuhuza dufite abakiriya b'i Musanze dufite abakiriya b'i Kayonza igatsibo hose ariko umurenge wa Butaro harya burani mu gahe karere Butaro ni Burera eh dufite n'abakiriya Burera then appreciate nukuri nago iyo umuntu yamaze kubona ibikorwa byacu nk'uko nguko twaje hano tukasobanura akagira icyizere nyine akavuga ati bara ntaka ari abantu ba online nyine babandi baza babajura nuno tukaba twagira gute ukaba watwireza amafaranga utaranatubona like sinzi wenda niba nzajyamo magana n'abantu nyine bakugiraga tukude twemeza abantu ariko twari ntabwo ubundi turi hano kwemezanya twe turi hano kugira ngo tubabwire serivisi dukora umwuka nakuyobora utugane tuguhe serivisi nziza dukoze satani isoni uransekejeje wundi nanjye yankoze isoni nari ndi gukoza satani isoni ndi gukorera abaturage mu minsi ishize ahubwo nabonye ibintu bidasanzwe nabonye kuri status yawe wapostinzeho ko amazi yinjiye muri atoriye byakugendekeye gute ubundi amarira y'umugabo atemba ajya mu nda do ntumurabona uko yanga ni nyese uranararize
nararize nkakora hano nkumva ntihatose byagenze gute ubundi kugira hosting mbona amazi yinjiye mu bikoresho byacu cyase reka nkubwire isukuri imvura no kuvuga ngo yaraguye ariko hari abantu bantu bacukura ibintu bya fiber boutique izino internet ya MTN hari ibintu bagira bataba mu butaka nyine and then baraje baracukura hafi iwacu ku marembo nyine gutyo kuri kabo mbo kwegiye bagenda ku muhanda gutyo and then bamaze gucukura aho amazi yakagombye kuza kunyura bahata bitaka none imvura iguye yaguye mu gitondo cya kare amazi yose ahita yoboka mu ntebe mu bidanda mu maye MDF mara ino noje ntabwo nshaka kubitekereza wobe no kuri kwimana kuko nka miliyoni ebyiri zarahasigaye tu na n'ubu sindabasha kugira ngo nabyishyura ni atari na atari ariko twashatse nyine umwavuga nkagenda turebere ibyari byo nakubeshye nyine nako namenye nyine ngo barega gute nako namenye nyine ngo niki gikurikira abakiriya babihombeye mu bizere yuko bazabona ubutabera twebwe ni ukuvuga ngo icyo kintu cyabaye hose byo ntabwo kigeze cyokore hari icyo cyateje nk'uko byumva ibintu byaraje biratoha twe tuba dufite imyenda y'imyeru ibiki byose amashokora n'ibindi bintu byose urumva amazi yaraje aratemba yinjira mu bintu nyine yinjira muri ati yararengeragera hafi muri santimetero nka 50 uvuye hasi urumva intebe zimwe na zimwe zararengewe ama MDF yararambitse hasi nayo nguko ubu yarabyimbya nkara nka gutyo kandi nta kindi kintu nyine wayakoze amazi kuko yaje asa n'aba ari mitaka yafashe umwenda niba umwenda wasaga wenda no kava dufite umwenda w'umweru cyangwa beige amazi yahise wenda ukundi kuntu ntago rero wabihereza umukiriya byatumye nyine ibyo ngibyo byose ubwo tubabishyize ku ruhande abakiriya tubakorera ibintu bishyashya mbonero no gushimira nyine bamwe mu bakiriya ko babashije kubyumva ntibagorane kuko byari nk'ikiza nk'ikindi noneho bakaduhereza umwanya kugiye twe twaravuganye kigahinduka tukaba tuzabashyira ibikoresho bingana neza nk'uko babisabye ariko tukaba tuzatindaho gatoya yego bakomeze bihangane namwe mukomeze mwihangane bakazi kameze gute rero kugeza aka kanya turacyakwiki Rwanda Design Solution iri gutegiganyiriza abakiriya turacyakoza satani soni turacya mukozi soni tukamugaragura reka nkwereke muri izi gahunda zacu zo gukora ibikoresho byo mu rugo nshuti y'Imana reka nkubwize ukuri niba warigeze ukomerekera cyangwa uhurira n'ibibazo mu bintu byo kuba wakoresha ikintu wowe uratufite ubuhamya bugaragara njye mbambwira aba bantu bafite ikintu cy'umwihariko bashaka okay right niba ushaka ikintu runaka nyine ubona wakibona ahantu wagenda ukagiterwa nta kibazo ariko niba ushaka ikintu cy'umwihariko intebe nziza idasanzwe ushobora gusangana intebe ari umukara kandi wayishakaga ari ubururu ikindi kintu nshaka kugira ngo wenda mbe na navugaho gatoya n'abantu batekereza ko iwacu haba ari nk'uruduka runini rurimo nk'ibintu byinshi ugenda wagera ugahita uterura ugahita upakira ugahita utwara ibintu byinshi biba bihari ariko ntabwo ari ibyawe wowe uje kugura wewe iyo uhageze utanga komande y'ikintu cyawe kubera ko ntabwo njyewe nze amahitamo yawe uri kundeba kano kanya ntabwo nzi n'ukuri igitanda ushaka ukuntu ngisa nta n'ubwo nzi intebe ushaka ukuntu isa pe ntabwo mbizi kugira ngo nyikore igutegereze ariko wewe ikora akantu gatoya sibyo nyandikira kuri WhatsApp cyangwa umamagari umbwire ngo intebe njyewe nshaka ni iyi ngiyi nshaka intebe iyi n'iyi umpa amafaranga make yifata abaguzi sibyo noneho umene iminsi umene umwanya ikintu uzugitware twafunguye kampani kugira ngo dukunde tugabanye urugomo rw'abakorerwaga mwebwe abakiriya akweri aho namukira wazangurira akantu nakapa abakiriya sinaye nzakugurira ntabwo mvuga ngo muzangurira akantu ngo iwacu ngo mukagure mu kajyane njyewe ni ukureka ngo ubwize ukuri nakomeje kubivuga njyewe nabonye kugira ngo mfate icyemezo cyo kuvuga ngo noneho reka wenda tujye mu mategeko dukore ibintu bigaragara tube smart tube class natwe dukore ikintu kidasanzwe ikintu bita ubufundi ikintu bita ubufundi cyavuye ku isarumara abantu mufite amasarumara ubundi mwebwe mukora ku masarumara ya mwebwe abantu mufite ya materiye ntabwo ari kinyarwanda ni sarumara tubikosore nyine abo babarizo ni twatuni rwa buturo ni sarumara
nicyo kinyarwanda reka tukomeze ahubwo icyo twari tugambiriye kuvuga agari gusebya ikintu aho twari tugambiriye kuvuga uburyo abafundi cyangwa ababaji bari bazwiho ku kintu kibi yuko bica gahunda n'umusumari wa Yesu barawutwaye sicyo kintu nicyo kintu mbona musa nkaho mwaje gukosora niba ntibeshye no kuvuga ngo sebyo urakoze cyane kimwe ibintu twaje gukosora n'icyo kibazo ubundi nge nta n'ikindi kintu nakubwira ngo cyanzanye hano online n'ukubereka ko hari abantu batandukanye nabo musanzwe muzi pe nge ngo gutinda arije biba ariko turabisobanura sibyo ko bitanakunze kubaho kuko dufite ubuhamya bw'abantu twagiye tuzanira ibikoresho byabo mbere y'igihe twavuganye kuko byakunze dufite ibiraka nyine dufite umugisha kubera ko tuwe guhora ibintu neza kandi byiza tuba dufite umugisha wo kugira abakiriya umwe ku wundi umwe ku wundi umwe ku wundi gusa muri iyi minsi amafaranga yarabuze turi gupfa gufata amafaranga yose tubonye twe nta kibazo ntago dusubiza inyuma nyine kuko twebwe nyine tubaze ibikoresho twumva mendevura yacu ya nkeya iri kuvaho ntabwo turabikora twebwe kuko n'ubundi nta kindi kintu dushobora twe dushora imbaraga zacu umukiriya ni nkaho ari uba wiguriye ibikoresho rero ikintu cyo nk'icyo ngicyo cyo kuvuga ngo abafundi cyangwa se bamwe mu babaji bakomeje kugaragaza imico itari sawa nibyo pe kera bakomeje nyine wakoresha nk'ikintu wajya kukizana ugasanga ntikibaho ntikiranatangira sorry niba byarakubaye hano hose uri reka mwibwire sorry njye nitwa John B Bizimana magare ya Rwanda Design Solution Limited njye nzaguhereza itandukaniro ry'abo bantu sibyo ariko ngo haragara numvishe ka promotion mufite ngo murimo abantu bari gukoresha iwanyu kuba mu mujyi wa Kigali murimo murabapakirira ku buntu nta mafaranga mu baciye mukabibashyira ku buntu mutongereho ya yandi yo gupakira numva kubera ko nyine kubera ko mu rwego rwo gukomeza nyine kugira ngo tujye ko turi gukora izina cyangwa se turebe ko twafata turacyatanya njye mvuga ko tugitangira tumaze imyaka ibiri ariko mbona numva tugitangira nyine ngo ntabwo turagera ahantu dushaka kugera hari umunsi nzavuga bamwe mu bakiriya kubera ko n'undi bikorwa ni ibyanyu ese intebe nziza n'abakoreye ubu ninjye uzicaye bamwe n'abamwe n'ubundi biriya bikorwa ni ibyanyu njye buri muntu hari igihe nzamuca ijana igiceri cy'ijana ijana birangire tuguze imodoka noneho tujye dupakira n'abantu bose se uwa guca desa wayanye kandi njye nzi neza yuko uri eri yawe yazanye njyewe duhe ariko iyo ndayabonye zeru karindwi umunani minani ni ibiri icyenda karindwi sori mvuze iminani ni ibiri 47 49 68 ngaho koreshwa n'umwuka w'imana ushyira amafaranga ntabwo nshaka kuyavuga igiceri cy'ijana nta kibazo cyangwa mbaye na kode iyo nimero niyo nziza kujya bajya banaguhamagara abanamenya neza yuko koko ndacyari umwana wawe ndacyari umwana reka tugane ku musozi w'ikintu kiganiro cyacu ahubwo reka dufate umwanzuro ugire icyo ubwira abantu ugire icyo wizeza abantu bafite gahunda yo gukorana nawe rero reka mbanze mbashimire ubundi njyewe akenshi ntabwo nza hano nje kubaza ibibazo gutanga amabwiriza cyangwa gutegeka ikintu kinzindura hano ni ugushimira ntabwo wakumva ukuntu binkora ku mutima nta nubwo wakumva ukuntu amarangamutima yacu aba ameze iyo umpamagaye ukanyohereza amafaranga utari wambona na rimwe ntabwo kuba warambonye hano kuko hano ntabwo uzaho nicaye cyo kora ndi kuri hoteli teke ariko ntabwo wari bivuze yuko ariho hantu nyine hatumye unyizera kugira ngo unyohereze amafaranga nkohereza amafaranga menshi rimwe na rimwe tubakorera ibintu ariko icyo nshimira imana nuko n'ubundi ibyo bintu tubibakorera nk'uko mwageze gute mwabidusabye reka nongere nkwizeze ikintu kidasanzwe nk'uko yarabivuze Eric turi gupanga ukuntu byo gukora hano muri Kigali kuko amatransport aba ari makeya rimwe na rimwe n'ubundi nyine turabiderivara turavugana cyane cyane nk'umuntu noneho we uduhamagaye onurayini ntagire iwacu kuri atiriye akatwohereza amafaranga dufite amayifishi ya onurayini dusinya tukamwohereza tukabasha akatwohereza amafaranga umuntu n'ubundi aduha aderesi ibikoresho tukabijyanayo hano muri Kigali ntabwo tujya tumuca amafaranga ya transport ya niko bimeze ariko uza akabasha kugera kuri noneho kuri atiriye cyangwa se kuri shopu sinabyitanga ikira ni wakishopu
haba hari ibirangiye by'abandi utatwara nyina ari kurebira wazisamba huko nyine imuvoma zikomeza zikorwa zikozwa zikorwa and then tukasinyana yo kontra wahigereye rimwe na rimwe transport ishobora kuyitangira kubera ko ubabashije kuhagira nyine ubu ushobora kubufuta umwanya wo kuza ubabashije no kuhagira ariko nuko nayo ntangiye mvuga ngiye mba naje no gushimira by the way very serious I appreciate you mwatweretse yuko kuko ibintu turimo ari byanyabyo twabitangiye nyine tubona kizere kikiri gikeya ngo ni babantu ba online ngaro gasego muri babantu ngo mvuga ngo ngende umvaga mutabaho nyine muri kubeshyo twakoze ikiganiro kiri hejuru cyanditse ngo ngintebe nibiciro mwarakirebye munagisharinga abandi munakidownloadinga nukore ngiye ura mutima mwabikora nyine uwo watumye ngiye mu byukuri ngenda ngura n'indi nyondo ya kabiri kugira ngo njye mbashe kubakorera ibikoresho byiza intebe nziza tugiye gukomeza tuzikore ibitanda byiza tugiye gukomeza tubikore kandi tubibagerezeho ku gihe nukuri kandi ndagira ngo nibona wari ugifite kumva ushidikanya umunsi umwe umwuka wagukoreyemo ukumva ari ikintu runaka ushaka gukoresha muri Rwanda Design Solution Limited nimero ibiriho kandi iyo umpamagaye usanga ni kuyivugiraho nibyo hari umuntu muvugana ukabura ukuntu wamukupa for really I'm tell you the truth hari umuntu muvugana ukabura uko ugira gutse umukupa cyane cyane ibaze noneho nk'umuntu wakoresha amafaranga sibyo and then amaze gukoresha amafaranga arimo kugutegeka ibintu ugiye kumukorera kuri telefone nyine online ni kuri telefone akenshi pe hari abantu amagana n'amagana batunze ibikoresho biriho brand ya Rwanda Design Solution batigeze bahakandagira batanahazi pe nanjye ubwanjye batanze nanjye nabikoze byarangira tukabipakinga tukabyohereza mu mahoro rero uwo muntu mu gihe cyagiye yaye kugutegeka ari kuguha condition z'ibintu ashaka nyine ndashaka mu kiremo arasoro nyine ndashaka mu kirere impamba nyine ndashaka yasimira kuri ya yindi dafite uduheri umuntu abashuti urengaza bwo guhamagara afi minota 40 we mu customer mushyashya please niba umpamagaye ugasanga nyine iri hold sorry wafata ushobora kwandika message cyangwa se ukandika kuri WhatsApp buriya WhatsApp nyine niyo sawa WhatsApp nyine njya ntinda kuyisubiza kuko aba ari nyinshi nzakwereka one day ukuntu izo messages ziba ari nyinshi cyane ntabwo nyine wabasha kuhita zose icyarimwe ngo umuntu uko akwandikiye witusubiza direct ariko byose ni ku murongo kandi buri muntu wese birangira tumuhaye serivisi nziza nk'uko yaje ayisaba and then ikindi kintu nakubwira ku bijyanye no kuvugurura mpurambivugaho izo ntebe utunze mu rugo ntabwo ari intebe niba ubona zishaje ntabwo ari intebe zo kujugunya hari izindi ntebe zishobora kuvamo nziza utajya utekereza uzi ko buriya njye nabibonye ubwo najyaga muri aka kazi abantu bajyaga bazana intebe ahantu twakoreraga cyangwa nigiraga tukabimanika tukazimanika nyine imvura ikazinyagira bikagenda gute ara none wazashira igihe umubosi wacu yitwa yakaremye reka mushimire nawe turareshya nawe ni mugufi nkanjye hanga ariko ya yakaremye asa nawe ari we muntu wanshyize mu gakino yampaye ubumenyi kinyabupfura cyo nari ngisanganywe n'icy'ababyeyi ndetse no kuba ari umuntu nari wa mwana usenga byamfashije gutuma nkomeza kubaha inshingano mumpa natatiye rero icyo navugaga izo ntebe uba ugomba kugira ngo njye natangiraga najyaga mbona agitse gute nyine ashize iminsi agashyiraho undi mwenda agasubiza ku isoko nkabona n'ubuti bisa n'aho ari bishyashya mvuga se nta kuntu umuntu yajya baza aza mu rugo iwanyu azanye nk'umwenda matora n'inyundo ibintu twakoreshaga nyine kuri atelier yacu nkaza nk'aho ngaho mu rugo nkabasha kubona tukabihakorera kuri ubu ni nta kindi kintu cyatanze tuba turi gukorera hariya se hariya iwacu
no kuvugura intebe byo rwose 80% bibera aho ngayo wanyu serious kanundi birangira bibaye byiza yeah biba byiza kuko numundi nase cyo twari gukoresha wacu kandi nacyo twazanye wanyu haraho bishoboka hari naho bidashoboka wenda ushobora gusanga umuntu ubwo avuga ati simba mari sibiki ariko kuvugura intebe byo ariko kandi kuvugura intebe nabyo bihendoze uziko hari igihe tujya tugenda tukakubwira ngo twongere ngo ry'itanu ngo twongere desa ngo twongere 80 ngo tugukorere intebe twayikora ugasanga intebe ihagaze hafi za 600 nuko reka mashimire babwire ngo imana y'amahoro ibasange ibagirire neza cye nkunda ukuntu mukunda ibintu byacu hano mu mutima wanjye nange harimo amashimwe mbashimira n'urukundo ruhambaye murakoze.